Nongeye kubasuhuza nshuti bene data bavandimwe muri Kristo Yesu. Ndabashuhuje buri umwe wese aherereye mu mpande zose z'isi. Uwiteka Imana duhana umugisha. Nkuko mumaze kumenya twaremeye imirimo myiza, ni ijambo ry'Imana tunyuzaho rivuga hejuru y'imirimo myiza. Uyu munsi kandi nanone turagarutse kuri topic y'uyu munsi tugiye kuganiraho ivuga hejuru y'imirimo myiza. Nanone imirimo myiza no mu bidashoboka ijya ibihindura ibishoboka. Imirimo myiza no mu bidashoboka, imirimo myiza ijya ibihindura ibishoboka, ikabihindura ibishoboka binyuze mu mirimo myiza. Turasoma ijambo ry'Imana riboneka mu Itangiriro 18 murongo wa 3 tugeza 11, hanyuma tuganire kuri ayo magambo. Mutwe w'amagambo aravuga ngo Imana yongera gusezeranya yuko Sara azabyara umuhungu. Murongo wa 3 aravuga ati, databuja, niba nkugiriyeho umugisha, ndakwinginze we kunyura ku mugaragu wawe, ahubwo bazane utuzi mwoge ibirenge muruhukire munsi y'igiti, kandi nanjye mbazanire utwo kurya mwice isari mubone kugenda ubwo muje ku mugaragu wanyu. Baramusubiza bati, ubigenze uko uvuze. Aburahamu arihuta yinjira mu ihema, asanga Sara, aramubwira ati, tunganya vuba indengo y'umucagate w'amavuta meza uvugemo imitsima. Aburahamu arirukanka ajya mu bushyo, azana ikimasa cyoroshye cyiza, agiha umusongozi we, ariruka aragiteka, yenda amavuta n'amata n'inyama z'icyo kimasa batetse, abishyira imbere yabo, abahamagara ari iruhande, abahagarara iruhande munsi ya cya giti bararya. Bamaze baramubaza bati, Sara umugore wawe arihe? Arabasubiza ati, ari mu ihema. Undi aramubwira ati, iki ni igihe cy'umwaka nikigaruka sinzabura kukugarukaho, ati umugore wawe abyare umuhungu. Sara abyumva ari mu muryango w'ihema, ari inyuma ye. Aburahamu na Sara bari bashaje, bageze mu zabukuru, kandi Sara ntiyari akijya mu mihango y'abakobwa. Amen. Shuti bene data, nk'uko tubisomye mu ijambo ry'Imana, uyu Sara na Aburahamu bari bagize imyaka itari mikeya, bashaje, kuko Bibiliya iravuga ngo bari bageze mu myaka za 99. Aburahamu ageze mu 100, Mudamu ageze muri za 99. Muri make tugarutse mu buzima busanzwe, umudamu ugejeje muri iyo myaka ntashobora kubyara. Umwe n'umugabo sinzi ko bishoboka, kuko mu myaka 45 niho bavuga ko umuntu arangiriza ibyo kubyara ku badamu. Ariko nk'uko Bibiliya ibitugaragarije ngo Aburahamu abona abashyitsi n'abagaragu batambuka banyuze ku irembo ryiwe, ngo yari ari munsi y'igiti, yumva umuyaga ariho ari munsi y'ihema, ngo ihema rye niho ryari ribambye aho munsi y'igiti cy'umwere. Bibiliya iravuga ngo ni munsi y'ibiti by'amamure, ngo aho niho yari yicaye. Nyuma y'uko babonye, ngo ababonamwo ubumana bwuzuye, arangije arabahamagara, arababwira ngo ndabinginze mumbabarire, ntimunyure ku mugaragu wanyu, mwemere munyuri wanjye muruhuke gatoya, mwemere mbahe amazi bakarabye ibirenge, mbashakire ibyo kurya, mbashakire ikintu icyo ari cyo cyose mbakoreho.
hanyuma Bibiliya iravuga ngo arangije nta kindi kintu yakoze, ngo baremera baramubwira ngo genda ubikore nk'uko uvuze. Turacyari ku mirimo myiza nshuti yanjye, genda ubikore nk'uko uvuze. Hanyuma arangije ngo arirukanka aragenda ajya mu nzu, abwira umugore we Sara, aramubwira ngo tunganya vuba indengo y'umucagati w'amavuta, ugende usonga ubugari, uteke ubugari. Arangije ngo nawe arirukanka aragenda mu bushyo bwe, ngo arebamwe ikimasa cy'umushishe cyiza cyoroshye. Haleluya. Arangije hanyuma yaho nta kindi kintu yakoze, ngo akizanira umusongozi we, aragisongora, arakibaga, aragiteka. Nyuma y'uko arangije kugiteka habaye iki? Ngo arakizana, ngo azana n'amata, ngo azana n'amavuta ya, ngo arabizana abishyikiriza ba bantu b'Imana, ngo bararya n'abahagarara iruhande rwabo. Ngo barangije guhaga, ndashaka kukubwira hejuru y'imirimo myiza, aho niho turi. Imirimo myiza ishobora gufata n'ibitashobokaga ikabihindura ibishoboka. Imirimo myiza ishobora gufata n'ibitari biriho ikabirema bikabaho binyuze mu mirimo myiza, bikaremwa bikabaho binyuze mu mirimo myiza. Nshatse kukubwira ikindi ki nshuti yanjye, ngo bararya, ngo bamaze guhaga binjira mu mwuka wo kurema no guhanura. Babihanuye kubera iki? Baremye kubera iki? Babikoze kuko barangije kurya ndetse no kunywa. Ryari iyo Aburahamu ataza kuba afite muri we imirimo myiza, ngo abahagarikire mu nzira, ngo ababwire ngo nimunyemerere mwere kunyura ku mugaragu wanyu, ngo abazane bateke, nta kintu cyari kuvugirwa ku buzima bwa Aburahamu na Sara. Yari kuguma uko yari ari. Ariko kubera yuko yari afite muri we imirimo myiza, nta kindi kintu yakoze, yafashe icyemezo abwira Aburahamu. Amaze kubwira Aburahamu, baramubwira bati tega amatwi tukubwire, umwaka utaha nk'iki gihe, haleluya, umugore wawe ntituzabura kukugarukaho akikiye umwana w'umuhungu. Nshuti, kubera ko Sara nawe yari azi ko bigoye bidashoboka, bitewe n'imyaka afite, biteye n'aho ageze, ndagira ngo nkubwire ngo icyabayeho ni iki? Yarasetse kuko yumvaga ko ntibishoboka, ibintu murimo muvuga ntabwo mubizi. Naragondamye, narashaje, hari imyaka ngezemo, dore uko ingana, murambwira ngo Sara azabyara, njyewe Sara nzatwita mbyare, bishoboka bite? Araseka, abirebera mu buryo bw'umuntu, abirebera muri siyanse, abirebera mu buryo bwa kimuntu, abona ko bidashoboka. Ariko nshuti mwene data, ese byarashobotse cyangwa ntibyashobotse? Iyo dusomye Bibiliya dusanga byarashobotse, kubera yuko uyu Sara yarabyaye, abyara umwana w'umuhungu witwa Isaka. Nuza gusoma neza itangirira ibice 21 ku murongo wa mbere n'uwa kabiri, ijambo ry'Imana rivuga ngo iki? Ijambo ry'Imana riravuga ngo Uwiteka agenderera Sara nk'uko yavuze. Uwiteka agirira Sara ibyo yamusezeranyije. Sara asama inda ya Aburahamu ashaje, babyara umuhungu igihe Imana yamubwiye kigize gute? Kigeze. Abyara umwana w'umuhungu. Imana igendera Sara. Si kuki yamugendereye mu gihe cyavuzwe? Byaturutse kuki? Iri jambo ry'ubuhanuzi ndagira ngo mbwire ngo ntabwo yari kuribona iyo ataza gukatisha aba bantu b'Imana, iyo ataza gukatisha aba bagaragu b'Imana, iyo ataza gukatisha aba bamarayika ngo abajyaniwe mu rugo, abatekere, abagaburire, barye, ngo bahage, nibamara guhaga bamwatureho amagambo meza, bamwatureho ko umugore wazabyara umwana w'umuhungu. Kubimwaturo byaturutse kuri iyi mirimo myiza yararangije gukora. Ndagira ngo ngutangarize nshuti yanjye, imirimo myiza urimo gukora iraza gutuma hari ikintu kiremwa ku buzima bwawe. Imirimo myiza urimo gukora iraza gutuma hari ikintu kiremwa ku buzima bwawe. Ndagira ngo nkubwire ngo insengero uri kubaka, ubutunzi bwawe uri gutanga usapotinga umurimo w'Imana, ubutunzi bwawe urimo gutanga usapotinga beneso, imfubyi, abapfakazi, iyi mirimo iraza kugira ikintu irema ku buzima bwawe kandi kiraza gusohora mu izina rya Yesu. Kubera iki? Uyu Aburahamu amaze kugaburira aba bantu b'Imana, amaze kugaburira aba bagaragu b'Imana, ndagira ngo nkubwire ngo nibwo yabwiwe ko umwaka utaha azabyara. Aburahamu atari yagaburira aba bakozi b'Imana, ntabwo yari yakakirira ijambo ry'ubuhanuzi rimubwira ngo umwaka utaha, ariko ngo amaze kubagaburira niho mu kanwa kabo haturutsemo ijambo ngo umwaka utaha nk'iki gihe nibwo uzagira gute? Nibwo umugore wawe Sara azabyara. Ntabwo yamubwiye ngo ku wundi mugore, kuri Sara, bitewe nuko
Sara yarazi ameze, byatumye aseka aravuga ngo ntabwo bishoboka, ariko byarashobotse. Byashobotse kubera iki? Binyuze mu mirimo myiza nshuti yanjye. Gerageza ugire ibyo ukora, murimo w'Imana uwusapotinga, ufata imfubyi, ufasha abapfaka, abagowe. Minerivare z'abana wishyura batagira ababishyurira ntabwo zizagenda ubusa. Rero nkubwire ngo umurimo w'Imana usapotinga, insengero wubakisha, amavugabutumwa ushyigikira, ntabwo bizagenda ubusa. Hari imbaraga z'Imana ziba mu mirimo, hari imbaraga z'Imana ziba mu mirimo myiza, zijya zikoreramo ibikomeye, zigakoreramo ibitangaza, zigatuma abantu bagabana umugabane mwiza n'umugisha mwiza uturuka mu mirimo myiza bakoze. Imana y'amahoro ibagirire neza. Bibiliya yatubwiye mu gice cya 21 kuri uyu murongo waho wa mbere n'uwa kabiri ngo Imana igenderera Sara, arasama inda, atwita inda ya Aburahamu. Ntabwo ari undi mugabo, atwita inda ya Aburahamu ashaje, niko Bibiliya yavuze. Aratwita ngo abyara umwana w'umuhungu. Nshuti mwene data, itangazo nshaka kuguha ni irihe: nuko mu mirimo myiza ukora ntabwo izahera. Hashira igihe, hashira ukwezi, hashira umwaka, hashira amezi 5, hashira imyaka 2, imirimo yawe ntabwo izagenda ubusa. Hari ikintu Imana izakora ku buzima bwawe binyuze mu mirimo myiza wakoze. Ntabwo uzakena, ntabwo uzasabiriza ugisapotinga umurimo w'Imana, ntabwo uzakena, ntabwo uzabaho nabi ugifashe imfubyi n'abapfakazi. Ntabwo igihe cyose uzahinduka amaboko y'Imana kubo yaremye, ntabwo Imana izabura kugushyigikira. Ukiri amaboko y'Imana, ab'Imana yakagaburiye ubagaburira, ab'Imana yakaje kwambika ubambika, ab'Imana niba Imana yakubatse urusengero ikabyikorera ubikora, ntabwo Imana izabura kugushyigikira, ntabwo Imana izabura kukwagurira imbago, ntabwo Imana izabura kuguhindurira amateka ugifite gukora imirimo myiza muri wowe. Aburahamu agaburiye abantu b'Imana gusa, abahaye umutsima, abahaye n'inyama n'amata, barariye baranyoye barahaga, ngo barangize ahita agabana urubyaro. Yari amaze imyaka 99 ategereje, yararubuze, ararubona kuko akoze imirimo myiza gusa. Imana y'amahoro igukore ku maso, igukore ku mutima, ikwigishe ko ukwiriye gukora imirimo myiza, kandi iyo mirimo myiza uyikore ubikuye ku mutima. Mwuka Wera kuyobora neza kugira ngo ubashe kugabana imigisha yo mu gakiza k'Imana. Imana y'amahoro ibagirire neza, bigishe kandi mukore imirimo myiza.